Nejejwe no kubaramutsa mwese abakunzi b'ikiganiro cyangwa se bisengesho rya mu gitondo. Twibature aho muherereye hose, Imana ibahe umugisha. Iyi ni itariki ya mbere y'ukwezi kwa kane. Imana ibaheremo umugisha uyu munsi, kandi ndabizi ko uri bubabere umunsi udasanzwe. Ndagira ngo dusenge, tujye gusengera ku icyifuzo twavuga ngo kugarukira Uwiteka. Ijambo twaganiriyeho ejo ariko numvise ryongera kugaruka, ijambo dusanga muri Yeremiya ibice 15 umurongo wa 19. Ijambo avuga ngo nicyo gituma Uwiteka avuga atya ati, nugaruka nzakugarura kugira ngo uhagarare imbere yanjye, kandi ibishimwa n'ibivana mu bigawa uzaba nk'akanwa kanjye. Bazakugarukira ariko ntuzabagarukira. Amen, haleluya. Ahangaha ngo nicyo gituma Uwiteka avuga atya ati, nungarukira nzakugarura kugira ngo ugaruke cyangwa se uhagarare imbere yanjye. Burya iyo umuntu ari mu buzima bwubaha Imana arabimenya, ndetse mu mutima we ikintu kibiranga cya mbere ni amahoro. Kandi iyo umuntu yagiye hirya y'Imana, agiye hirya y'Uwiteka, nanone arabimenya muri we, akamenya ko ari hirya y'Uwiteka. Niyo mpamvu igihe Adamu na Eva bacumuraga, Imana yagiye kubasura muri Edeni, barihisha, umugore n'umugabo bajya kwihisha, kuko bari babimenye ko bakoze ibyangwa n'amaso y'Uwiteka. Hakabaho rero n'igihe umuntu aba ari muri konekisiyo y'Uwiteka, nabwo akabimenya. Tugiye gusengera rero abantu basubiye inyuma, abantu bacitse intege, abantu bahagaze mu mayira abiri, kugira ngo Uwiteka abarokore kandi abahagakiza. Gitare cyacu turagushimye, hari imbaraga zikomeye, hari ububyutse bukomeye, hari uburinzi buhambaye, hari imbaraga zawe Kristo zibasha guha ubutsinzi abananiwe, hari imbaraga zawe zibasha kuza kuri ba bandi bumvaga batenebutse. Turabasengeye bose mu izina rya Yesu, abacumujwe n'amadeni, abacumujwe n'abana b'abantu, abacumujwe n'imyuka mibi y'abadayimoni, abasubiye inyuma. Oh haleluya, ndagira ngo wowe wumva gusubiye inyuma utangaze ngo wa mwanzi we kunyishima hejuru, iyo nguye ndabyuka nubwo nakwicara mu mwijima, Mwami wanjye azambera umucyo. Hari umucyo w'Imana, hari umucyo w'imbaraga z'Imana, hari umucyo wa Yesu Kristo, hari umucyo w'intare y'umuryango wa Yuda, hari umucyo w'imbaraga lo testa avomengea. Hari imbaraga zinjira mu buzima bwawe, zikuvanaho igisuzuguriro, zikuvanaho ibyo umwanzi yagushyizeho. Hari imbaraga zikuremera ubuhamya bushya mu izina rya Yesu. Wakira uburinzi budasanzwe, wakira imbaraga zikomeye mu izina rikomeye rya Yesu. Ugire umunsi mwiza, kandi wibuke ko turi bukomeza amasengesho maremare y'imbaraga muri Yesaya saa 12 n'igice. Imana ibahe umugisha, reka mvuge ngo bye bye.